ibyo aribyo byose bashobora kuba barashakaga ko Regis ashobora kuba yarashaka guprofita Miki na Miki ashaka guprofita Regis. Bumva rero bose bamara kugafata bakavuga ati icyo nagushakagaho cyararangiye. Bose ni bamwe rero. Ni bamwe. Kwikomereza bose ubwo ni bose ubwo ni bamwe. Twigire ku kuntu abapasiteri babaye baba baritazari. Afese. Ntabyo wamenye. Reka reka reka. Yego. Abapasiteri babaye baba baritazari. Nanga ko wijijisha. Harya baritazari. Ee wa wundi wajya kugera ku ntuza. Afite episode 400. Magana ane. Ariko harimo n'akantu ko gushyira ku rurimi urutoki. Iyo mbyino igezwe nka. Gute? Wambabariye koko demo. Oya gute. Reka da. None se abapasiteri nabo hari abapasiteri 400 se. Bameze nk'abaritazare. Dore ejo bundi. Uh-huh. Hari ahantu pembeni. Bahita. Rusororo. Yego. Ni mu kahe karere ubwo? Gusa si muri Gasabo. Gasabo. Umupasiteri tutari bumenshaninge izina rye nonaha. Kuko bitarajya mu buryo tutarafata agafoto nk'akasabe. Ajyeyo. Guhura ni cyane. Irusororo mwirimbiza. Rekana. Urumva. None se bajya kundi muvinga cano yanjye. Byari byagenze gute? Ngo washyizeho akafoto k'umuntu wiyambariye ubusa. Nese ubundi wowe wagashyiraga yarakwiduraga. Yarakwiduraga. Nawe washakaga nyine bijye ku karubanda. Ako n'ubundi mwamwitaye hanze rega reka tujye tubibakorera. None se nk'ubu aba bapasiteri tugiye kuzana mu mwandiko. Uyu mupasiteri ni umushoshomedi. Arazwi. Arazwi. Rero tugiye kumuzana muri uyu mwandiko. Hehe. Hano rwose hano. Hano hafi. Urenze ku riri. Ndabumba barira. Gato imbere yawe hari akabari gahari. Ndamu wabayeretse gato. Ko bikiri ubwira. Babarira. Amusore. Uzari nkorera n'itarazi. Kwaheri ni. Wambwiye ngo iki? Ngo nta muntu ujya ukiza kuri kano kanya. Usibye njyewe njyenyine. Ugakiranukaho. Abandi. Ninde se ugakiranukaho? Njyewe. Kandi mu kanya umaze kutwibwirira ko shiri wawe. Navuze ngo. Hari umuntu. Mugufatiyeho. Aha. Ariko nyine nta kirango. Bisobanuye ngo wariye kuri iyo nyama wumva uburyohe bwawe. Sindaryaho. Ariko nindyaho nzabikubwira. Bigaragara kuko wariyeho rimwe kabiri gatatu kane gatanu. Umugore njyewe ndi isugi. Isugi. Kuki uri kumuburanira? Impamvu ni uko nshaka kuzarya ibintu biri orijinari. Ariko se wa mugani arakantu nibutse. Kuki iyo wagiye wari uri kurya iyo nyama uba wataye ubwenge? Njye narabyize muri biyoroji. Warabyiye habiri imbi gusa. Hari utubari, hari amahoteli, hari amazu. Ntabwo yagiye mu irimbi. Ubwo nagerayo agiye guhura n'akana kubitanirayo n'umuhanzi. Gusa ntabwo bari bahuriye ku cyana kimwe. Buri wese yari afite icyo. Ni ukuvuga ngo umupasiteri yagiye kurya umuntu. Niba abantu rero basigaye baribwa na dusi. Burenze si wubivu. Yagiye kureba cyane. Bari kumwe. Umuhanzi umwe nawe afite ikindi cyane. Bombi bahurira amaho ngaho. Baracakirana. Biranavugwa ko umwe yari yakibagiwe pasiteri akakamu. We yari yitwaje tubiri mbanza yarazi ko ari bukorera wundi irenze imwe. Ati nyamuneka n'ubundi ndabona. Twaje muri gahunda imwe. Twaje guhimbaza. Umwe ni pasiteri undi ni umuhanzi urumva umwe ari bubwirize undi akore praise and worship barwana barahanahana baza ngo babimenye se kutambaza aho nabimenye wabimenye ute se umuntu yagize atya barampamagaye ati harya asuri umunyamakuru mibumbi icumi ngutema ndavuga ati iyo nkuru ireme bati ngo ntiyigerere basi niba uzi ko nkubeshye nanjye ngera nyamba mfashe moto cyatanu cyanjye mba ndateze ndagiye zicyambabaje urusaku rwankubitiye kurensubirayo niruka havuze ni ukuri urusaku rw'iki ubwo rw'amabati rw'imodoka sinzi icyari kiri gusakuza ariko njyewe numvaga urusaku
ako urwo rusaku rwari rimwe ibyishimo ariko subundi wawe wavuze byose umuntu kabi ese kuko ushaka ko njyewe uno mutsi nago ndi bumenshaninga amazina oya nani ngo ndi uvuge none wo byeruye izina ryihorere umupasiteri se yari arazwi kuri social media aremewe arazwi nako nabyunzi ndamuje wambabari none se njyewe nzari gitetse neza ubimenya uti reka ngubwenge narize ndacyaniga nize biology naratsinze ndacyana yiga nisi turimo byonyine umwarimu mwiza ntibyasaba kujya mu ishuri rero kubanza ibintu naho bihuriye no kwambikora kurukuru mu banyamakuru ho abanyamakuru ho rwose rega wagiye guhana inkuru bafite ukuntu bari mu kazi urumva n'abapasiteri rero baba bagiye gupasiteri pasiteri n'umunyamakuru biratandukanye ariko bagiye gusengera uriya ni umuntu uvuga iby'Imana nese sihari abanyamakuru se bigisha n'ukuntu babinoza nese umuntu azajya gushutinga ajya amubwira ngo nuko ngo niba ushaka ngo kurya umukobwa wese ugingo reka mubwire ahantu hatandwa mukora ngo bikagenda neza nese niba ari kubivuga imbere ye hari umugabo bagahita hari nabonye basigaye babikinamo prank muri munsi ngo ngiye gukorera ku prank umugabo wawe narakabonye umugabo yari agiye kujya munoza mu nama umugore telefone hari ngo agiye kumukorera prank aramanitse kugura teye utya nacyo na kimwe yambaye agaramye mu ntebe akagorera akazamuwe umugabo acaho nawe n'akavaga nk'umuntu ugiye mu nama akikubita umugore ati se buse ndacyagiye ahita afata akabaga atereka hasi ati sheri akanota kamwe ndabyigeze narabyize barabimbwiye kuba wataye ubwenge bwiso bwatukuye amatwi yatse umutuku rurire ahubwo bakwitondere umuntu azajya amenya ibintu anabizire ubu ngiye kuba narize biyoloji neza nkagiramo atanu mu cya leta ukavuga kuye urusaku ngo bakubita ku gikuta y'iriya ngo umuntu asakuje sima numva njye mpfuye amatwi usakuje kangahe se wowe cyangwa cyereka iyo ndi guhimbaza nafashijwe mbese iyo sheri wawe ari mu kazi kose njyewe na sheri ntabwo turajya mu kazi turacyari abashomeri ndamumbabarira sinakubwiye ko nabuze ubwonko bwibutsa hari n'ibintu njye mbana nibuka njyewe rero uko mbibona ko sheri wawe ahubwo wimvugira ubundi njyeshe mureka vava ariko mureka taniruma rwose ndakera umusheri uyu munsi wa none kuki abapasiteri cyangwa se abo bahanuzi bavugwamo ubusambanyi ntabwo biterwa n'iki njye ntabwo mpamenya ko ari abapasiteri ndetse niba udashobora kunyurwa na kamwe ufite kandi ababikora bose bafite abagore nicyo kibazo buriya uri umusore ukinyabya njye ntari ariko umuntu ufite umugore wakoze ubukwe warashatse ubujya gushaka ikindi abo bagore se mwashatse ntabwo babinoza basi niba batabinoza mukore divorce mubikore byemewe ariko gufata umwanya wawe ugacinya umugore wawe ukajya noneho kudusinici nka tuno turi hano hanze tw'udukobwa WhatsApp my people yego tubahaye ikaze mwe mwese mukomeje kubana natwe aho muherereye hose mu bihugu bigiye bitandukanye tuyifuriza kugubwa neza hanyuma dusuhuje aba diaspora abarundi abarundikazi umuntu wese umva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse tubwire abantu bari mu ntara ya gatanu y'isi ndavuga ngo ni aba diaspora rero tubaha ikaze kuri Paola TV official no kuri Tumuvumbure TV hanyuma tukajya no ku yindi cano nshyashya eye ariko iremewe yibabwire bumve nyine ko yeme tuyibabwireze cyangwa tuyihuriye tuyibabwire tuyibabwire sharetse twatuyihuriye ndetse ntabwo isengeye cyangwa ifite ubwandu kuri kuyihisha nka sida ubwandu oya nta bwandu cyane se zigira ariko zijya mbona zigira ubwandu da hari igihe cyane ushyiraho neza bikanga kureba bazikorera ibinini rero ahubwo njya numva kandi numva ngo bazigirayo bakaziragesha nibahumure amakuru mfite nyamara abapfumu bose bashiriyeyo nibahumure abapfumu usibye sarongo sarundi imana y'imana se burabo ntiyari umupfumu ubu ngira yari umwesikuru n'agarumu ese umuntu utubura ifaranga naba reka ntabwo ari ukuri tubura n'akarekare ndamunagwariyeho ni ukuvuga ngo yafataga amafaranga nk'uko wazana amafaranga
ukayashyira munsi ya telefoni noneho wajya gukora ikiganiro n'umukameramani mwavuganye hanyuma kuki rero bajyanye impano y'Imana abandi bakabasiga nicyo kibazo kandi wariyeho ndetse wowe twarayasangiye ubwo ngubwo mese Ezekiyeli se yariyeho n'ese umuntu yaguha kaka juste se yariyeho ntabwo rero wowe wasigara urumva twibwiye yaraduhaga ukarya ukanshora nese ko wari warutarava Dubai utarava Dubai niyo mama nibyo nese gahoza gukora ikiganiro mvuye n'ingofero nziza cyane yanditseho ngo ikese na Adidas ya Yongwe eh na Adidas ya Yongwe uri umukozi wa Yongwe si niyo mama ase buri Yongwe katamo akazira yaranyibagiwe aya n'ukuri umukozi wa Yongwe niyo mpamvu sha ngende n'umwana urumukobwa ndo mukobwa ariko ikibazo nanone tarabona umugabo urabizi neza ko nta mugabo mfite ariko narumwe urabizi neza ko nta mugabo mfite nase ari meta wambaye nase bisaba kwambara meta ubu abantu bose babana n'abagabo se n'uko uri uracyari wa uri mu kirambi uri mu kirambi nawe mfite ariko nzamugira ndamukunda nabarankunda nzamugira usobanuye ngo nza ibintu biri mu nza ko biba bipfuye nyine nzamujya yuko ndamufite sheri ngewe squid hani mutima eh gosera bombo shokora bombo shokora ago ngo hayi kaz murakoze kuri Paula TV official ko biri kugendara ndabura gati birimo kuza biri kuza ndabura gato cyane kibazo nuko bataragura ntago baragura shaka n'uno hariho n'imbeho banyereje akantu nkagura akanyama koko nkarisha ubugari hamagara swite ntagarayembwa ngamusuhuze basi ishere aho ahantu uri ho ndabiza kandi ari kino kiganiro kirewe yo sheri ndagusuhuje mu izina rya Yesu amen turaba Kristo ariko wari wajya gusenga njyewe njye ndi umuworshipu ko tutarakumva byibura unatangira ikiganiro dusengera reka numve indirimbo nkunda ubundi niyo gutekerezaho oya nkunda nyinshi ngiye kwa ndi umuworship mba mfite indirimbo nyinshi mu mutwe cyangwa usengera gahe nsengera mu buriri mu buriri noneho urusengero ni iremera mu giporoso ariko ubundi senga wicese cyangwa uryame akenshi mba ndyame ako hari ibintu bijya bimva iyo ndi gusenga namwe bijya bibabaho ukahita wibagirwa aho wari ugeze hakunze kujya wasinziranye n'ibitotsi hari ukuntu nsenga nkahita nibagirwa aho nari ngeze cyangwa nyuma nkavuga se navuze amena cyangwa sinayivuze bikanshanga sinzi niba ari uko nsenga ndi mu buriri ariko ngiye guhindura hanyuma no gusengera ku icupa hanyuma nguha ikaze no ku Murage TV birangiye yivuze Murage se wahawe nande Ezekiyeli aremewe Ezekiyeli sage se yagiye ambwira ngo arantamo bikarangira incitse Ezekiyeli kanda akanyenyeri Ezekiyeli araguha ikaze kuri kiranuka ariko nuvuga neza ku bwino ugiye kutuzanira ariko nubivuga neza ndavuga gahoro uravuga gahoro bon twikomereje n'ikiganiro cyacu amakuru rero y'ibivugwa hanze ahanga ariko Regis ngo yasabye imbabazi ariko biragoranye gusa ngiye ikintu cemera Regis nanagayeho Miki yaravuze ngo Regis yamukoresheje ngo hafi amezi angahe ngo nakina mu nange wa mu muntu nkoresha nkamamara nkagera kure nkaho mikari nakinamo kuko simvuze aho se kuko urumva biriya Miki byavugaga byari ukuri bitari ukuri akamukoresha namwishyuye birashoboka kuko nanjye ubu ngubu bimbwiye ngo unyinishe filime n'umwe nabyemera kugira ngo banze ngere hejuru none se ubu ngubu ahantu Mikari hari umuntu yakakakira kakakemwema ariko byatewe nande Regis wamuzamuye kuba taramwishyuye bari aba besto nka nyambo se na tete ubwo nimba se yaramu
barakinaga filime bakagira ukuntu bajya kwinyesebura akoreje se ntabwo yari akwiye kumufata kuriya kandi abizi ko afite umwana ntabwo twamenya ngo ibiri ukuri ni ibi imanza zose rega tugomba kuzumva se twabyirwa n'iki niba mfite mama we uko bimeze urabizi ako se ubona regisi yatinyuka kucyurira miki byanga nubwo nimba rero baraba nimba bari inshuti barabashiri bagashwana byanga bikunze hari icyo bapfuye regisi yakatiye miki bitewe nande rero ngaragendera amubwira ngo birangire urumva byaturutse ku mukobwa ariko abakobwa barigendaho baracyabaho urumva njye ntabwo nzi ko umukobwa arya indo erega erega ako azageza umuntu nkubita akadobo mu giswahili baca umugani mu giswahili uvuga ngo mutu arependa tuwiri kamwe akanamuponyoka ntaye nuko ngo miki ashobora kuba yarakunze tubiri kamwe kari jisi kamoja tu kusha manene yesu kuko uyu munsi wa none abakobwa cyangwa se igitsina gore abakore kamvuga abakobwa kubera ibyo igihe turimo tugendamo usanga abakobwa bahinduka nk'ibicu ese kuki ubita abakobwa gusa ese kuba ko muwamwisiga erega abagabo twararimwe muri ikibi tubyakira ko muri ikibi se ehe mwe twararimwe kandi turi mu ishusho y'iki y'Imana urumva mwebwe mwakuwe mu rubavu noneho turi mu ishusho y'inyamaswa urumva mwakuwe mu rubavu nyine abakobwa wakuwe mu rubavu cyangwa wavuye mu ngiyewe nararimwe noneho mukobwa wavuye hehe ngiyewe nararimwe wavuye he nararimwe mu mukondo mwe nararimwe nyine wavuye nararimwe waciye usohoka sinza aho naciye nibyo byari kera wewe wavuye mu wewe waciye so mu mukondo mu nda ya mama none wongera nabikubiza cyangwa kwa cini kwa technique de reka reka nge navuye mu mukondo ariko kera tukira abana baratubwiraga twabazaga mama ariko mwana cyaye mu mukono none se umunda cyaye cyangwa se bakakubwira ngo mukano none se cyaye aca hasi nyine kwaje mu bintu mana kandi uremewe ndemewe nyine kubera ko nubundi bintu nawe urabifite hari ababigenewe shiri wawe utabifite ntiyagukunda bisobanuye ngo hari umutwaro umutwajije ndamubikiye njye bundi stoke urumva bose reka nkubwire ungurira akantu dore ndakuvugiye akugurire umutwaro uremereye uri kugenda unakuvuna ku buryo arangaye gatoya ubwo we nikiza kumvuna izi mpamvu kuvuna wasanga izi mpamvu kuvuna nuko uyu munsi wa none uramuhangayikira tishera ari he katamamagaye nawe ahari akavuga ati shere katamamagaye mwembi mukicara mwibazanyaho kadahari rero kari akantu dana ushatse kuvuga ko niyo mpamvu rero na twagakwiye twese koroherana nimba regisi hari ibyafashije kuri miki ntabwo bagomba kubizana kuri kamera none se abantu bose nibashwana bazajya baza bajye kuri kamera none se ko ari abastari uragira ngo tumire nk'uriya mumama washwanye n'umugabo we umugabo akahita avuga ati wuri umukecuru kiraho kuri kira kiganiro nasohoye ntabwo wacyumvishije ngo naburyo hagifite ngo ni umukecuru ngo munyu warakane se bagiye bashyiramo none se ubungubu ureka nkubaza iyo umuntu udahari magikora umunyu udahari magi nirako niba yarashizemo umunyu nanakamagi umukobwa nawe ariko ziriya kwaje ziradukoraho ni izina ry'imana i kigali kandi mushidukira ngo abadiyasipora bafite amafaranga kandi kubera hanze mani hanze barakora uri kumva umubiri wabo uhora ukora uri fiti kandi biriya bintu bisaba akuka
bisaba kuka niyo mpamvu bikundira abadiaspora niyo mpamvu basi nangaha kubeshya abafiye ese bababeshya gute abafiye bam harije babita abasengomada abafiye mera abasengomada ugasanga umuntu w'umubyeyi ubyaye gatatu arongowe n'umudiaspora nyine abafite n'abafaranga yagira bakanamubeshya ako none uzi kuribwa nari ngiye kuba nk'Aisha uzi kuribwa noneho na saa kintu basi tahira uwo mudiaspora aba yanagutayemo noneho nawe si umugabo saa kintu ubwo ninde ni umugabo n'umugabonye umugore se cyangwa umukobwa mese reka ngore ubundi uzi inshinga umugabo byavuye ku nshinga yitwa kugaba niba uzi ko nta kintu uragaba uraba umugabo ndakugabiye ungabiye iki se eh nk'akadorari ijana mfashe oya kiye kandi ari byo ngiye nkugabiyemo ungabiye iki nyine kivuge tukimenye niba nta kintu uragaba nturi umugabo yewe ngiye ndacungira sheri wawe nzajya mucungira umutekano we muvuga cyane ahubwo hatazajyana n'ubukobwa bushaka kumumenya kuko amugufatiyeho hari ibidasangirwa nehe njye sinyasangira inyanya n'inyoni ariko nabikubwira tutabivuga twabivuze ko hari umutwaro umutwajije ntago njye nsangira inyanya n'inyoni wese nakwicira hanyuma se reka nongere ngo tugaruke kuri Regis na Mike bundi ubona icyatumye imikino Regis bashwana bakivamo ari nk'igiki ni agahararo kari gashize ese urukundo rw'amezi atandatu rubaho ibyo aribyo byose bashaka kuba barashakaga ko Regis ashaka ko yarashaka guprofita Miki na Mika ashaka guprofita Regis bumva rero bose bamara kugafata bakavuga ati icyo nagushakagaho cyararangiye bose ni bamwe rero ni bamwe kwikomereza bose ubwo ni bamwe twigire kuko n'abapasiteri babaye baba baritazari afese ntabyo wamenye kare yego abapasiteri babaye baba baritazari nanga ko wijijisha harya baritazari wa wundi wajya kugera ku ntuza afite episode 400 400 ariko harimo n'akantu ko gushyira ku rurimi urutoki iyo mbyino igezwe nka gute wambabariye koko demo oya gute reka da none se abapasiteri nabo hari abapasiteri 400 se bameze nk'abaritazare dore ejo bundi hari ahantu pembeni bahita rusororo ni mu kahe karere ubwo gusa si muri gasabo umupasiteri tutari bumenshaninga izina rye nonaha kuko bitarajya mu buryo tutarafata agafoto nk'akasabe ajyeyo guhura n'icyane irusororo mwirimbiza ndetse irusororo habirimbi gusa hari utubari hari amahoteri hari amazu ntabwo yagiye mu irimbi ubwo nagerayo agiye guhura n'akana kubitanirayo n'umuhanzi gusa ntabwo bari bahuriye ku cyana kimwe buri wese yari afite icye ni ukuvuga ngo umupasiteri yagiye kurya umuntu niba abantu rero basigaye baribwa nabyo se none si wowe ubivuga yagiye kureba icyana bari kumwe umuhanzi umwe nawe afite ikindi cyana bombi bahurira amaho ngaho baracakirana biranavugwa ko umwe yari yakibagiwe pasiteri akakamu we yari yitwaje tubiri mbanza yari azi ko ari bukorera undi irenzemo ati nyamuneka n'ubundi ndabona twaje muri gahunda imwe twaje guhimbaza umwe ni pasiteri undi ni umuhanzi urumva umwe ari bubwirize undi akore praise and worship barwana barahanahana baza ngo babimenye si kutambaza aho nabimenye wabimenye ute se umuntu yagize atya barampamagaye ati harya asura umunyamakuru mibumbi icumi ngo utemo ndamubwira ati iyo nkuru iremewe ati ngo ntiyigerere basi niba uzi ko nkubeshya nanjye ngira nyamba mfashe moto cyatanu cyanjye mba ndateze ndagiye zicyambabaje urusaku rwankubitiye kurenza ibirahe niruka havuze ni ukuri
urusaku rw'iki ubwo rw'amabati rw'imodoka cyangwa cyari kiri gusakuza ariko ngiye numva gorosa ako urwo rusaku rwari rimo ibyishimo ariko se ubundi wavuze byose umuntu kabi ese kuko ushaka ko njyewe uno mutsi ntabwo ndi bumenshaninga amazina oya nani ngo ndi bivuge noneho byeruye izina ryihorere umupasiteri se yari arazwi kuri social media aremewe arazwi nako ntabwo yemewe njye ntabwo mwemera uyu umupasiteri aremewe yemewe n'abandi ariko arazwi kuri social media yemewe ariko arazwi kuri social media kandi n'umuhanzi arazwi nawe ariko hajyaye n'umuhanuzi eh havuze yego ko habaye subutite inzu tuyite yihenze ntiyibagira urusubwo ntiyibagira ariko ubwo urumva nimba pasiteri ajyayo abagiye kumuderivura urumva hari muhanzi akora president worship pasiteri akaza kubitamo ijambo noneho umuhanuzi aza ati wiwiwiwiwi anyanya ageze ashwanyaguza afata kubita ku gikuta agarura hirya no hino muramisha mugaramisha zose bikagenda uko subiramo ntabwo umuntu nsubirishamo wajya uba wateze amatwi uri stand by ku buryo akantu kose mu kumva erega ari umuntu ushobora kubyumva usubize inyuma akumva agace ntabwo nsubira agakubita ku gikuta ashwanyaguza yigira ntabwo nsubira wari umuhanuzi nawe umupasiteri umupasiteri nyine akoreshamo n'utugambo n'utugambo urwo rusaku rwari rwiki simbizi nahise njya kwicara kuri resebusiyo kuko ngo kugira ngo ndebe niba umuntu uri busohokemo umuzi muzi usanga ndamuzi uramuzi n'umuhanzi ndamuzi uramuzi n'umuhanuzi n'umuhanuzi uramuzi bisobanuye n'abo ba n'uburisho abo bagore ntago bazi ariko narabamenye urabamenye iyi narababonye ufite amafoto se kandi nkubwira ngo iki kiganiro kwari ukuza kubivugaho gutyo kugira nabo nibabyumva bagira ukuntu baca inyuma baze tubiganireho birangire ako nibatazi ariko se ubusambanyi mu bapasitori cyangwa se mu bahanzi kuko hari umuhanzi wagiye kwisengera ababyaye iki akana impanga hari n'umunyamakuru tutavuze izina nawe wigiye kwisayidira ho binavugwa ko nako ka video gahari hose abantu bajya gukora biriya bintu bakajyana n'imbaraga zo gufata telefone no gukora video none se uyu muhanuzi undi hari ahantu umuntu aba yataye ubwenge nyine uyu muhanuzi wifashe video akajya akaraga ikibuno hariya abyina bendova yarangiza akazamura n'akagura akajya kwedura shikarete yerekana urumva none se bajya kundi muvinga cano yanjye byari byagenze ngo washyizeho akafoto k'umuntu wiyambariye ubusa ese ubundi wowe wagashyira yarakwiduraga nawe washakaga nyine bijye ku karubanda ariko n'ubundi mwamwitaye hanze rega reka tujye tubibakorera none se nk'ubu aba bapasiteri tugiye kuzana mu mwandiko uyu mupasiteri ni umushusho mediya arazwi rero tugiye kumuzana muri uyu mwandiko hehe hano rwose hano hafi urenze ku ndamumbabarira gatoya imbere yawe hari akabari gahari ndamuwaba yeretse gato ko bikiri ubwira mbabarira amusore uzari inkorera nitarazibarizana wambwiye ngo iki ngo nta muntu ujya ukiza kuri kano kanya usibye njyewe njyenyine ugakiranukaho abandi inde se ugakiranukaho njyewe kandi mu kanya umaze kutwibwirira ko shiri wawe navuze hari umuntu mugufatiyeho aha ariko nyine nta kiranukaho bisobanuye ngo wariye kuri iyo nyama wumva uburyohe bwawe sindaryaho ariko n'indyaho nzabikubwira bigaragara kuko wariyeho rimwe kabiri gatatu kane gatanu mbore njyewe ndi isugi isugi kuki uri kumuburanira impamvu ni uko nshaka kuzarya ibintu biri orojinari ariko se wa mugani yari akantu nibutse
kuki iyo wagiye waruri kuri iyo nyama gwa wataye ubwenge nge narabyize muri biology warabyigeze narabyize barabimbwiye kuba wataye ubwenge bwisa bwatu kuya amatwi yatsu umutukuru rine ahubwo bakwitondere umuntu azajya amenya ibintu anabizire ubu ngiye kuba narize biology neza nkagiramo atanu mu cyareta akavuga kuye urusaku ngo bakubita kugikuta yiriye ngo umuntu asakuje sema numva nge mpuye amatwi usakuje kangahe so cyangwa cyereke yo ndimbaza nafashijwe eh mbese iyo shiri iyo shiri wawe ari mu kazi kose ngewe na sheri nago turajya mu kazi turacyari abashomeri ndamubabarira sinakubwiye ko nabuze ubwonko bwibutsa ari n'ibintu ngemba na nibuka ngewe rero uko mbibona bibona ko shiri wawe ahubwo wimvugira ubundi ngeshe wange mureka ngira vafa ariko mureka taniruma rwose ndakera umushere uyu munsi wa none kuki abapasteri cyangwa se abo bahanuzi bavugwamo ubusambanyi ngo nabiterwa n'iki nge nanubwo mamenya ko ari abapasteri ndetse niba udashobora kunyurwa na kana kamwe ufite kandi ababikora bose bafite abagore nicyo kibazo uriya uri umusore ukinyabya nge nari ariko umuntu ufite umugore wakoze ubuke warashatse ubujya gushaka ikindi abo bagore se mwashatse ntabwo babinoza basi niba batabinoza mukore divorce mu bikore byemewe ako gufata umwanya wawe ugacinya umugore wawe ukajya noneho kudusinica nka tuno turi hano hanze tw'udukobwa shana kintu ufite kabisa none se abangaba we warambwiye ngo nta muntu ujye ugakizwaho bivuga ko abangaba birirwa bagakwedura kuri shashome ubyerekana ama video barabyita kwamamaza aha mwereka ama video hano y'abakobwa birirwa bamamaza niba ariko kazi kabo ati ni rwa ati ngenda gurisha niba ariko kazi kabo niba ariko kazi kabo akaye kazi ko kugurisha ko kugurisha si byabo ese ni kukiro marije abari no kuntu so biterwa nuko wifite rega ufite inkwi arije bihi ufite inkwi arije bihi udafite inkwi se arije bishiriri ushatse kuvuga ngo nako ibidahiye barya imijugo eh none se wigeze urya imijugo ariko mane nje nabyo nzi ndamuje wamba bari none se ngewe nzarya n'igitetse neza ubimenya uti reka ngubwenge narize ndacyaniga nize biology ndacyanayiga n'isi turimo byonyine umwarimu mwiza ntibyasaba kujya mu ishuri rero kuba nzi ibintu naho bihuriye no kuba mbikora kurukuru mu banyamakuru ho abanyamakuru ho rwose rega wagiye guhana inkuru bafite ukuntu bari mu kazi urumva n'abapasiteri rero baba bagiye gupasiteri pasiteri n'umunyamakuru biratandukanye ariko bagiye gusengera uriya ni umuntu uvuga iby'Imana nese si hari abanyamakuru se bigisha n'ukuntu babinoza nese umuntu azajya gushutinga ajya amubwira ngo nuko ngo niba ushaka kurya umukobwa si ngingo reka mubwire ahantu hatandwa mukora ngo bikagenda neza nese niba ari kubivuga imbere ye hari umugabo bagahita hari n'abonye basigaye babikinamo prank muri munsi ngo ngiye gukora ku prank umugabo wawe narakabonye umugabo yari agiye kujya munoza mu nama umugore telefone hari ngo agiye kumukorera prank aramanitse kugura teye utya nacyo na kimwe yambaye agaramye mu ntebe akagurira akazamuwe umugabo acaho nawe n'akavaga nk'umuntu ugiye mu nama akikubita umugore ati se buse ndacyagiye ahita afata akabaga atereka hasi ati sheri akanota kamwe inama bayisubitse utyo niba umuntu akoze iyo prank wagenda wowe ukamuhereza koko n'ukuntu mwizi wagenda ukahita ugera ukagira ariko mwana ngo hari umuhanzi ariko ngo ufite umwana ese kugira umwana ni ikibazo ngo yarate kandi ngo ni umurokore si we wambwiye ko mutajya mukarokoka hose agakize kariya kanyama iyi nkoko se ni rotifi eee ariko igihe hari icyo rwose mureke gusambana nk'amasazi ubuse turatunga baba baritazari bangahe kandi kibabaje nubwo bari umwe agiye bose bakuriya mu pasiteri yazanye kariya ubushize azazanira noneho ikimeze ngo yego twiganira no ku musozo tugane ahubwo nawe twiganira no ku gahunda wabona ugiye kujya muri twiganire ku musozo ibintu byo gucana cana inyuma muri se sibyo byeze babigize umuco
nyine babifashe nk'ibintu bisanzwe ariko buri kuyema gasida nibwo bimenye ariko rero buriya na bibiliya arahivuga arahivuga ngo ntukarerege mugenzi wawe mu gihe agusabye ibyo ufite iruhande rwawe ukamubwira ngo genda ngo uzagaruke ejo buryo bukoze icyaha noneho bajye bamwo aho kuki bibiliya muyifata mu buryo itari bwo niyo mpamvu rero abapasiteri babayeho ariko bemewe atari nk'abari kugira ngo mujye mubasobanurira urusororo mwirimbi koko niyo bigira na mariya bari babuze ubwo bari babuze ahantu bajya gusambana na mwirimbi nese gusambana bigiraho babikoreraho ko n'imagaze muyikore no mu muhanda enye nga imagaze wabibonye nakubwiye ngo kuba nzi ibintu ni kandi uyu mukobwa ni nyiragashinga ihe imagaze wabimenye ute muko nese njye nkozi cyane nese yo mubikaze mu muhanda saba ari imagaze bakuri ibiki ibyo nyine uvuze ariko njye narundi kandi njye naragowe ariko njye urajura atubwira n'ibindi nga twigishe postere disi we nazunze impagaze n'intambike ni bacuramye bakunzi ba Paul utaneranya n'abakunzi banjye damuri namwe murebe abantu bana ese reka nkubaze akantu kare tugara ku musozo uransubiza ndagusubiza acimyeyo yende damuna wose bwongo bwibutse mbabari ntago acimyeyo imyese abayica bate narayihambiriye mwishyamba ntabwo agiye kwicira mwishyamba narayihambiriye yacitse narayihambiriye yari yacitse narazinze uko mushumi muremure ndazinga ndazinga ugera hehe ntabwo mbizi ufite santimetero zingahe izo simbizi wowe warageze ra ese kujya niba wavuga imbere ya kamera waraciye kubera iki sutabivuga imbere ya kamera waraciye se yego ufite ibireshya gute usaze nkwereke sobanye prote soze ikiganiro ugenda soze ikiganiro ugenda reka njye kureba soze bakunzi ba Paula TV barambwiye ngo bagiye kunyereka bagiye kunyereka hanyuma twiganira ku musozo n'iki wabwira abantu cyangwa se niyihe nama wagira abantu bacane inyuma se cyangwa ya abantu bakeneye inama banyandikire nzibare ubahe nimero ya ziriho bakande subscribe bajye muri comment banyandikire ngo ngiye nkeneye ino nama kuko ndi umwarimu mwiza ubigisha uko inama y'umunsi bamanuke pfo ako semana ya ibyo ngenda byigisha nuko baca imyeyo kayi uri indaye ubwo nimba ndi indaye ubwo uri iki indaye akazi indaye imenye nakoze kudukurikira wamenye ute ko ndi indaye yo you know I niyo ariko ndamuwasoje ikiganiro ukagenda ukakwereka ari isubira kandi reka nkubwire arisubira uretse bekamwe turareka ikiganiro cya kabiri cy'ukuntu nzaza mvuga amazina nanjye nzaza babwira n'uburyo bakoresheje n'iminota bamazeyo n'uburyo bari batakaga bakanarira bavuga ati pasiteri ibyo se njye bivuze rata ikiganiro cya kabiri ndebe amakuru yose hanze ibiganiro byacu nakagaruka Zanate si